Intego ya gatanu. Waremewe umuhamagaro. Imbuto z'umukiranutsi ni igiti cy'ubugingo, kandi umunyabwenge agarura imitima. Imigani igice cya 11 umurongo wa 30. Umunsi wa 36. Waremewe kujyana ubutumwa. Uko wantumye mu isi, nanjye niko nabatumye mu isi. Yohana igice cya 17 umurongo wa 18. Ikiza mbere y'ibindi kuri jye ni ugusohoza ubutumwa nahawe, nkarangiza umurimo nahawe n'umwami Yesu. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 20 umurongo wa 24. Waremewe kujyana ubutumwa. Imana irimo gukora mu isi kandi ishaka kuyisanga ugafatanya nayo. Uwo murimo nibwo butumwa washinzwe. Imana ishaka kugira umurimo mu mubiri wa Kristo, ariko ukajyana n'ubutumwa mu isi. Umurimo wawe ni ibyo ukorera bizeye, ariko ubutumwa ni ugushyira abatizera. Gusohoza ubutumwa mu isi niyo ntego ya gatanu Imana yari ifite ikurema. Ubutumwa bw'ubuzima bwawe ufatanyije n'abandi, ariko harimo n'ibyo wihariye. Igice kimwe ni inshingano ihuriyeho n'abandi ba Kristo, ikindi gice ni umurimo wihariye. Ibyo bice byombi tugiye kubisesengura mu bice bikurikira. Ijambo ry'Icyongereza mission, mu Kinyarwanda mission, ariryo ryavuyeho iry'Ikinyarwanda missionnaire, riva ku ijambo ry'Ikilatini rivuga kohereza. Kuba umukristo rero birimo no kuba umuntu woherejwe mu isi nk'uhagarariye Kristo. Yesu yaravuze ati, uko data yantumye niko nanjye mbatumye. Yesu yari asobanukiwe neza ubutumwa bw'ubuzima bwe ku isi. Afite imyaka 12 yaravuze ati, nkwiriye kuba mu bya data. Imyaka 21 nyuma yaho, ubwo yasambaga ku musaraba, aravuga ati, byose birarangiye. Nk'ibifuniko by'igitabo, izo nteruro zombi zikikije intangiriro n'iherezo ry'ubuzima bwakoreshejwe neza, ubuzima bufite intego. Yesu yasohoje ubutumwa se yari yaramuhaye. Ubutumwa Yesu yari afite ari hano ku isi, ubu nitwe twabusigaranye kuko turi umubiri wa Kristo. Ibyo yakoraga akiri mu mubiri nitwe tugomba kubikomeza kuko turi itorero, umubiri we mu mwuka. Ubwo butumwa rero ni ubuhe? Ni ukugeza abantu ku Mana. Bibiliya iravuga ngo Kristo yiyunze natwe, arangije aduha ubutumwa bwo kubwira abandi ngo nabo biyunge nawe. Imana ishaka gucungura abantu ikabakura mu bubata bwa Satani, maze ikiyunga nabo kugira ngo dushobore gusohoza za ntego 5 yaturemeye, arizo kuyikunda, kuba mu muryango wayo, guhinduka tugasa nayo, kuyikorera no kubwira abandi ibyayo. Iyo tumaze kuba bayo, Imana iradukoresha kugira ngo igere ku bandi. Iradukiza, yarangiza ikadutuma. Bibiliya iravuga ngo twatumwe kuvuga mu cyimbo cya Kristo. Turi intumwa z'urukundo n'imigambi y'Imana ku bari mu isi. Agaciro k'ubutumwa wahawe. Gusohoza inshingano yawe yo kuvuga ubutumwa ni kimwe mu by'ingenzi biranga ubuzima buhesha Imana icyubahiro. Bibiliya iduha impamvu nyinshi zitwereka ko gusohoza ubutumwa wahawe ari ingenzi. Icya mbere, gusohoza ubutumwa wahawe ni ugukomeza umurimo wa Yesu ku isi. Nk'abigishwa be tugomba gukomeza ibyo Yesu yatangiye. Yesu ntaduhamagarira kumusanga gusa, adusaba no kugenda mu izina rye. Umurimo w'ubutumwa wahawe ni uw'igiciro cyinshi ku buryo Yesu yabisubiyemo inshuro 5 mu buryo 5 butandukanye, mu bitabo 5 bitandukanye byo muri Bibiliya. Ni nkaho yashatse kuvuga ngo, ndashaka ko ibi mubyumva neza. Uzasome witonze izo nshuro 5 Yesu yatanze iyo nshingano, uzahita umenya ibigize umurimo wo gukwiza ubutumwa wahawe, igihe cyo kuwukora, aho kuwukorera, impamvu ugomba kuwukora n'uburyo bwo kuwukora. Mu nshingano iruta izindi Yesu yagize ati, mujye mu bantu bo mu mahanga yose, mubahindura abigishwa banjye, mubabatize mu izina rya Data wa twese, Umwana n'Umwuka wera, kandi mubigishe gukora ibyo nababwiye byose. Iyi nshingano yahawe buri muntu wese wizeye Yesu, ntabwo ari abapasitori n'abamisiyoneri gusa. Iyo ni inshingano yawe wahawe na Yesu, ntabwo ari umurimo ushobora gukora igihe ubishatse. Aya magambo ya Yesu ntabwo ari inama iruta izindi yatugiraga. Niba uri umwe mu muryango w'Imana, kujyana ubutumwa ni itegeko, kutabikora no kumusuzugura. Ushobora kuba utarigeze utekereza ko Imana yagushinze abatizeye muturanye. Nyamara Bibiliya yo iravuga ngo ugomba kubaburira kugira ngo babeho. Nutavuga ngo uburire abanyabyaha ngo bave mu nzira zabo mbi, bazapfira mu byaha byabo, ariko nzakubaza amaraso yabo. Ushobora kuba ari wowe mu Kristo wenyine abantu bamwe bamenye, niyo mpamvu wahawe ubutumwa bwo kubamenyesha Kristo. Iya kabiri, kujyana ubutumwa ni umurimo w'icyubahiro. Nubwo ni inshingano ikomeye cyane, ariko ni icyubahiro gikomeye kuba umuntu ukoreshwa n'Imana. Pawulo yabivuze neza aho agira ati, Imana yaduhaye icyubahiro gikomeye cyo kuburira abantu bose ngo baze mu mbabazi zayo biyunge nayo. Umurimo wawe wo kujyana ubutumwa urimo ibintu bibiri by'icyubahiro, gukorana n'Imana no guhagararira Imana. Pawulo atwita abafasha bayo, aho avuga ngo dukorana nayo. Yesu yaturonkeye agakiza, adushyira mu muryango we, aduha umwuka we, arangije aduhindura abakozi be mu isi. Mbega icyubahiro! Bibiliya iravuga ngo turabavugizi ba Kristo. Imana ivugira muri twe, yinginga abagabo n'abagore ngo bafashe hasi batandukanya, bityo binjire mu murimo wo gutunganya imibanire yabo.
ubu turababwira mu cyimbo cya Kristo ubwe, muhinduke inshuti z'Imana. Icya gatatu, kubwira abandi uburyo babona ubugingo buhoraho nicyo kintu cyiza ushobora kubakorera. Umuturanyi wawe aramutse arwaye kanseri cyangwa arwaye sida kandi ukabuza umuti uvura izo ndwara ariko ukicecekera, wabarwa mu bicanyi kuko kutamumenyesha icyari gukiza ubuzima bwe. Ni bibi kurutaho iyo ubigize ibanga, ntubwire abandi icyo bakora ngo bababarirwe, ngo bagire intego, amahoro n'ubuzima buhoraho. Dufite inkuru iruta izindi zose ku isi, kandi kuyibwira abandi nibwo bugira neza ushobora kugaragariza umuntu uwo ari we wese. Ikibazo kimwe abantu bamaze igihe mu Bukristo bagira ni uko bibagiwe ukuntu ubuzima butarimo Kristo butagira ibyiringiro. Tugomba gukora twibuka ko niyo abantu bagaragara banezerewe cyangwa byose byarabahiriye, iyo badafite Kristo baba barazimiye, nta byiringiro bafite, kandi bakaba bari mu nzira ibajyana kure aho batazabana n'Imana ubuziraherezo. Bibiliya iravuga ngo Yesu wenyine niwe ushobora guha abantu agakiza. Buri muntu akeneye Yesu. Icya kane, umurimo wawe wo kuvuga ubutumwa ufite agaciro kazagera no mu bugingo buhoraho. Ni umurimo uzagira ingaruka ku mibereho y'iteka y'abantu benshi, niyo mpamvu uwo murimo ufite agaciro karuta k'indi mirimo yose cyangwa ikindi cyose wageraho mu buzima cyangwa indi ntego wakwiha ukayigeraho igihe cy'ubuzima bwawe hano ku isi. Imbuto z'umurimo wawe wo kuvuga ubutumwa zizahoraho iteka, imbuto z'akazi kawe ntabwo zizahoraho. Nta kintu na kimwe ukora kizigera kigira agaciro nko gufasha abantu kugirana ubusabane n'Imana. Niyo mpamvu tugomba gukora uyu murimo tutazarira. Yesu yaravuze ati, twese tugomba gukora vuba imirimo uwantumye yaduhaye, kuko hasigaye igihe gito mbere y'uko ijoro rigwa imirimo yose igahagarara. Amasaha yo gusohoza inshingano yawe yo kujyana ubutumwa arimo arahita. Ntiwongere gutinda n'undi munsi n'umwe. Ihutire gutangira umurimo wawe wo kugeza ubutumwa ku bandi none. Tuzagira ibihe bidashira byo kwishimana n'abo tuzaba twaragejeje kuri Yesu, ariko iminsi dufite yo kubagezaho ubutumwa irabaze. Ni iminsi yo kubaho kwacu gusa. Ibi ntibivuga ko ugomba kureka umurimo wawe ngo ube umuvugabutumwa wabigize umwuga. Imana ishaka kubwira abandi inkuru nziza aho uri. Niba uri umunyeshuri, umubyeyi, nyina w'abana, umwarimu w'ishuri ry'incuke, umucuruzi, umuyobozi w'ikigo cyangwa ikindi cyose waba ukora, ugomba guhora ureba abantu Imana ishyira mu nzira yawe, bityo ikabigukingurira urugi rwo kubagezaho ubutumwa bwiza. Icya gatanu, umurimo wo gukwiza ubutumwa uha agaciro ubuzima bwawe. William James yaravuze ngo uburyo bwiza bwo gukoresha iminsi yo kubaho kwawe ni ukuyikoresha ikintu kizasigara igihe utakiriho. Mu by'ukuri ubwami bw'Imana bwonyine nibwo buzahoraho iteka. Ibindi byose amaherezo bizashiraho. Niyo mpamvu tugomba kugira ubuzima bufite intego, ubuzima bweguriwe guhimbaza Imana, ubusabane n'abandi, gukura mu mwuka, gukorera Imana no kubwiriza ubutumwa tugasohoza umuhamagaro wacu ku isi. Imbuto z'iyo mirimo zo zizahoraho iteka ryose. Nudashobora gusohoza umurimo Imana yaguhaye hano ku isi, uzaba warapfushije ubusa iminsi Imana yaguhaye kubaho hano ku isi. Pawulo yaravuze ngo ubuzima bwanjye nta gaciro bufite keretse iyo mbukoresheje musoza umurimo nahawe n'Umwami wacu Yesu, umurimo wo kuvuga ubutumwa bwiza bw'ubugiraneza n'urukundo bitangaje by'Imana yacu. Hari abantu hano ku isi batazagira undi ubagezaho ubutumwa uretse wowe, kubera aho uba n'icyo Imana yaguhaye kuba cyo. Umuntu umwe wenyine najya mu ijuru kubera wowe, iminsi yo kubaho kwawe izaba yaragize umumaro mu buzima bw'iteka. Utangire wubura amaso urebe aho Imana yakohereje kuvuga ubutumwa, maze ujye usenga uti, Mana, ninde wanshyize mu nzira yanjye ngo mubwire ibya Yesu? Icya gatandatu, gahunda y'Imana yo gushyiraho iherezo ku mateka y'isi ijyanye n'uburyo tuzarangiza umurimo wacu wo kuvuga ubutumwa. Uyu munsi usanga abantu benshi bashishikariye kumenya ibyo kugaruka kwa Yesu n'imperuka y'isi. Ibyo bizaba ryari? Igihe gito mbere y'uko asubira mu ijuru, abigishwa ba Yesu bamubajije icyo kibazo, kandi igisubizo yabahaye kiduhishurira byinshi. Yarababwiye ati, ibyo si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe Data yagennye. Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Abigishwa bo bashaka kwivugira ku by'ubuhanuzi, Yesu ahita abagarura ku ivugabutumwa. Yashakaga ko bashyira imbaraga zabo ku murimo bahawe wo kubwira ubutumwa bari mu isi. Ni nkaho yababwiye mu yandi magambo ati, ibyerekeye kugaruka kwanjye byose ntabwo bibareba. Ikibareba ni umurimo wo kujyana ubutumwa n'abasigiye. Ibyo aba ari byo mwitaho. Kujya impaka z'urudaca ku gihe cyeruye cyo kugaruka kwa Kristo ni uguta igihe, kuko Yesu ubwe yarivugiye ati, ariko uwo munsi n'iyo saha ntawe ubizi, naho baba abamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana, keretse Data wenyine. Ubwo Yesu ubwe yivugiye ko atazi uwo munsi n'iyo saha, kuki wakwigora ugerageza kubimenya? Ariko hari kimwe tuzi tudashidikanya, Yesu ntazagaruka mbere y'uko buri muntu wese Imana ishaka ko yumva ubutumwa bwiza atari yabwumva. Yesu yaravuze ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana buzigishwa mu mahanga yose ku isi, nibwo imperuka izahera ko isi.
Niba ushaka ko Yesu aza atebutse, wihatire kurangiza umurimo wawe wo kuvuga ubutumwa aho gukoresha igihe cyawe ushaka gusobanura ubuhanuzi. Biroroha cyane kurangara no kuva mu nzira yo kujyana ubutumwa, kuko Satani yifuza ko wakora ikindi cyose ubonye upfa kudaha abandi ubuhamya bw'agakiza kawe. Azakureka ukora ibintu byose byiza bishoboka, bipfa kuba ari ntawe bigeza mu ijuru. Ariko igihe uzaba wafashe umugambi wamaramaje kubwiriza ubutumwa, uzitege ko Satani azagutega ibirangaza byinshi. Ibyo nibikubaho, uzibuka aya magambo ya Yesu ngo umuntu wese uzemera kurangara akibagirwa umurimo namugeneye ntazaba akwiriye guhabwa ubwami bw'Imana. Bizagusaba iki ngo usohoze umurimo wawe wo kujyana ubutumwa? Kugira ngo usohoze umurimo wawe wo kujyana ubutumwa, bizagusaba gushyira hasi gahunda wishyiriyeho, ukemera kugendera muri gahunda Imana izakorera ubuzima bwawe. Ntabwo ushobora gufata uwo murimo ngo uwutendeke ku bindi bintu uzaba warahaye intebe mu buzima bwawe. Ugomba kugeza aho uvuga nka Yesu uti, Data, bibe uko ushaka, bye kuko nshaka. Ugahara uburenganzira bwawe, ibyifuzo byawe, inzozi, intego zawe n'imigambi yawe byose ukabimwegurira, ukabishyira mu biganza bye. Ugahagarika gusenga ya masengesho yirebaho avuga ngo Mana umugisha ibyo nshaka gukora. Senga amasengesho ayegurira byose, nko kugira uti Mana umfashe gukora ibyo ushaka guha umugisha. Ni nko gufata urupapuro rwanditseho ubusa wasinyeho izina ryawe, ukabwira Imana uti noneho uzuzaho ibyo ushaka. Nibyo Bibiliya ibitubwira iyo igira iti, mwitange mwihe Imana ingingo zanyu zose, kugira ngo zibe ibikoresho mu biganza by'Imana, kugira ngo izikoreshe gusohoza imigambi yayo myiza. Niba wiyegurira gusohoza intego z'ubuzima bwawe utizigamye ku cyo byagusaba cyose, uzabona umugisha w'Imana mu buryo bugerwaho n'abantu bake gusa. Nta kintu Imana itakorera umugabo cyangwa umugore witangiye kubaka ubwami bwayo. Yesu yaduhaye isezerano agira ati, Imana izaguha ibyo ukena byose byo kukubeshaho buri munsi nuramuka uyeguriye ubuzima bwawe, kandi kubaka ubwami bwawe bigahinduka intego ya mbere y'ubuzima bwawe. Nibura undi umwe uzaniye Yesu. Data yari umupasitori igihe kirenze imyaka 50, kenshi yakoze mu dutorero duto cyane tw'ahantu h'ibyaro. Yari umwigisha usanzwe, ariko yari umuntu witeguriye kuvuga ubutumwa. Kimwe mu byo yakundaga gukora kwari ukujyana amakipe y'abakorerabushake bakajya mu bihugu by'amahanga bikenye, kubaka insengero z'amatorero y'abakiri mato atishoboye. Mu gihe cye, Data yubatse insengero zirenga 150 hirya no hino ku isi. Mu 1999 nibwo Data yitabye Imana azize indwara ya kanseri. Mu cyumweru cye cya nyuma, indwara yaramurembeje imubuza gusinzira hafi amasaha 28, kandi ntiyari akimenya neza ibimukikije. Uko yarotaga yakomezaga kuvuga cyane ibyo yabaga arota byose. Ibihe namaze nicaye iruhande rw'igitanda cye byampishuriye byinshi kuri Data kubwo kumva inzozi ze gusa. Yagendaga asa n'usubira muri buri mushinga wo kubaka insengero umwe ku wundi. Ijoro rimwe byegereje umunsi wo gutaha, icyo gihe nari kumwe n'umugore wanjye n'umwishywa wanjye twicaye iruhande rw'igitanda cye. Data yagize atya asa n'ugaruye imbaraga, areguka nk'ushaka kuva mu gitanda. Kuko yari afite intege nke cyane, umugore wanjye aramwinginga ngo agume mu gitanda, ariko akomeza gushaka kuva mu gitanda. Amaherezo umugore wanjye aramubwira ati, Jimmy, urashaka guhaguruka ngo ujye gukora iki? Undi aramusubiza ati, ndashaka kureba ko nakunguka undi umwe nibura nkamushyikiriza Yesu. Nibura undi umwe nkamushyikiriza Yesu. Nibura undi umwe ku bwa Yesu. Akomeza gusubira muri ayo magambo inshuro nyinshi. Mu isaha yakurikiyeho yavuze ayo magambo nibura nk'inshuro zirenze 100. Ngomba gushaka nibura undi umwe nkamushyikiriza Yesu. Icyo gihe nari nicaye iruhande rw'igitanda cye natangiye kurira. Nubika umutwe nshima Imana ku bwa Data no kwizera kwe. Uwo mwanya Data yarambuye ikiganza cye cyarimo intege nke, akinshyira ku mutwe nk'umpa ubutumwa, aravuga ati, ugeze nibura umwe ku gakiza umushyikirize Yesu. Ugeze nibura umwe ku gakiza ku bwa Yesu. Nifuza ko iyo yaba intego y'iminsi isigaye yo kubaho kwanjye. Nagira ngo nawe ngusabe wibaze niba ushobora kwemera iyo ikaba intego y'ubuzima bwawe, kuko nta kindi dushobora gukora gishobora kugira umumaro munini mu buzima bw'iteka. Niba ushaka gukoreshwa n'Imana, ugomba gutwara ku mutima wawe ibyo Imana ishyira imbere, kandi icyo Imana iha agaciro kuruta ibindi ku isi ni agakiza k'abantu yaremye. Ishaka ko abana bayo bazimiye bagaruka mu rugo. Nta kindi kintu gifite agaciro mu maso y'Imana. Umusaraba niwo gihamya kidashidikanywa cyabyo. Ndasenga ngo ujye uhora uri maso, ushaka nibura umwe wageza kuri Yesu, kugira ngo wa munsi nuhagarara imbere y'Imana uzashobore kuvuga uti, umurimo wampaye narawurangije. Gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye. Ingingo yo kuzirikana. Naremewe kujyana ubutumwa. Umurongo wo gufata mu mutwe. Mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubigisha kwitondera ibyo nabategetse byose. Kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi.
Matayo igice cya 28 umurongo wa 19 kugeza kwa 20. Ikibazo cyo gutekerezaho: ni ibiki bintera ubwoba bikambuza gusohoza inshingano yo kubwira abantu ubutumwa Imana yampaye? Niki kimbuza kugeza ku bandi inkuru nziza y'agakiza?